ni amakuru agezweho nonaha ni amakuru yihutirwa cyane yemeza neza ko igisirikare cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo DRC, iki gisirikare FARDC cyamaze kwisanga cyafatiwe ibimeze nkaho ari ingamba nshya. Ni nyuma y'uko ibitero bikomeye cyane bikomeje kwibasira ibice byerekeza Rubaya kugeza kuri ubu ngubu. Leta Zunze Ubumwe za Amerika binyuze muri perezida w'iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald J. Trump yamaze kwihamagarira ku murongo wa telefone Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Elias Fachibeto, perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, amuha warning zigera kuri ebyiri ziremereye cyane. Benshi bavuga neza ko ubu ngubu agahuru k'imbwa kamaze gushya. Ni mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze gukomfaminga 100% ko leta ya Kinshasa, ni ukuvuga ko ari leta ya Tshisekedi nyine, yirengagije nkana ndetse yanga gushyira na kimwe mu masezerano ya Washington basinyanye na 23 kugeza kuri ubu ngubu nta kigeze gikorwa, ndetse basa naho babirengeje ingoye, ahubwo ngo bakomeza kwirukanka amahanga basaba inkunga n'imfashanyo ya gisirikare, birengagiza ibyari kugarura amahoro. Kuri ubu rero imyanzuro yafatiwe perezida w'igihugu cya Kongo n'igisirikare cye, by'umwihariko iyi leta ya Kinshasa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika isa naho igiye kubatsikamira ku buryo bukomeye cyane. Amerika yarakaye, bivugwa neza ko Donald Trump yavuze neza ko atakemera gusuzugurwa na rimwe, agasuzugurwa n'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tshisekedi yagiye ahatiriza, yingingiriza kenshi asaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika kumuha ibikoresho bigezweho by'intambara mu butasi ndetse n'ibindi birimo n'abasirikare, kugira ngo abemerere ibirombe bya Rubaya ndetse n'ahandi habarizwa amabuye y'agaciro, nawe ngo maze bamufashe kurwanya 23. Leta Zunze Ubumwe za Amerika isanzwe ikora nk'ikirumira habiri nk'uko benshi bayishinja, isa naho yari ifite inyungu zitandukanye kuri 23, kuko n'ubundi amakampani ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aracyagaragara hariya ndetse aracyadiringa ibijyanye n'uko hacukurwa amabuye y'agaciro. Kugeza kuri ubu ngubu Rubaya amakampani menshi arimo na y'Abashinwa ndetse n'Abafaransa. Ubu rero biravugwa neza ko Tshisekedi n'ingabo ze bahawe warning, babwirwa neza ko batemerewe kongera no guhirahira berekeza mu bice bya Rubaya. Igisirikare cya leta ya Kongo FARDC mu gihe cyakongera kurasa n'igisasu na kimwe Rubaya, yaba mu birombe ndetse no mu baturage, mwakumva kaba Tshisekedi ashobora kuza kwisanga yatwawe uwa Maduru, ndetse uyu mugabo yarakariwe ku buryo bukomeye cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Benshi ntabwo bashidikanya ku buhanganye ndetse n'ubukaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri ubu ngubu rero baravuga neza ko Tshisekedi we asa naho ari mu mazi abira, kubera ko yarenze ku masezerano ndetse aragenda akora ibimeze nko gufera, niko twakoresha iyi mvugo, cyangwa se kweskoroka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ababeshya ko asinya amasezerano agiye kuyubahiriza maze amahoro agahinda. 23 ibice yasabwe kuvamo yarabikoze, ndetse n'ibindi yagiye isabwa kugira ngo amahoro agaruke, ibi yagerageje kubikora neza, ariko hasigara uruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo cyangwa se leta ya Kongo kugeza kuri ubu ngubu. Akaba ari nayo mpamvu bemeza neza ko byamaze kugorana. Kuri ubu benshi barashidikanya ku bijyanye n'uko Tshisekedi no kongera kuba yasubira ku ntebe y'umukuru w'igihugu bizamugora, ndetse bisa nkaho Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze kumva 23 kurusha uko yumvaga uyu mukuru w'igihugu cya Kongo wafashwe nk'umubeshyi, afatwa nk'umugambanyi, umweskoro, ndetse nkaho bidahagije bahise batangirira kumushyiriraho sanctions cyangwa se n'ibihano bikomeye cyane. Benshi ntabwo bemeza ko ari ibihano, ahubwo bavuga neza ko ari nyirantarengwa, kuko igisirikare cya leta ya Kongo gishobora kuza gukora amwe mu makosa akakigiraho ingaruka zikomeye cyane nk'uko biri kugenda bitangazwa. Amakuru aragaragaza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje kujya ku gitutu gikomeye cyane mu by'ukuri, nyuma y'uko bari bagabye ibitero ndetse banamanuye intwaro zo kwerekeza Rubaya mu birombe ndetse n'ahandi. Ubu rero bisa naho byasubiwemo, iki gisirikare cya leta ya Kongo gifite ubwoba ndetse cyatangiye kuba nkaho gitakamba, ariko byamaze kurangira. Ni inshuro ya kabiri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yihanangirije leta ya Tshisekedi imubwira neza ko akomeje gukora ibisa naho ari ukwica amasezerano ndetse nko kugarura amahoro, bigasa naho ntacyo bimubwiye, ariko hashira iminsi akaba ari gufata iya mbere aboroga atabaza amahanga ngo yaratewe. Ibi rero benshi bavuga neza ko byamaze kugenda biteshwa agaciro. Donald J. Trump, perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yamaze gushyira akadomo, nta zindi negosiyasiyo no kwinginga no kudiringa byinshi na perezida Tshisekedi. Ibi nibyo bigomba gukurikizwa, nta gisasu cyangwa se drone
cyangwa se ibitero by'igisirikare cya leta ya Kongo byongera kwerekeza Rubaya. Mu gihe baba bakoze ibi ngibi baba bashatse gusuzugura Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku yindi nshuro, hashobora kuza kuba ikintu kidasanzwe. Kuri ubu kandi haravugwa ibitero byari byarateguwe mu mezi hafi abiri yo byo kwisubiza Rubaya. Ubu M23 nubwo yari yagerageje kugenda yirwanaho zimwe mu ntwari ikagerageza kuzirasaho, ibindi ikabitwika ndetse ikagerageza kwirukana izi ngabo hafi mu birometero 35 turutse Rubaya. Kuri ubu ngubu igisirikare cya leta ya Kongo gihagarikiwe ibi bitero ndetse gitegekwa kuba ingabo zacyo zasubira inyuma ntizongere no kwegera Rubaya. Bari bamaze kwitegura ndetse bivugwa neza ko n'ibikoresho bindi byari byamaze kugezwa muri ibi bice. Agahinda gakomeye cyane ku gisirikare cya leta ya Kongo nk'uko amakuru ari kubigaragaza, ariko nanone benshi bemeza neza ko Tshisekedi ari ukomeje gusemera ndetse no kuba akomeje kugenda akurira akaga iki gihugu. Kugeza kuri uyu mirwano irakomeje mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyepfo, ndetse ubwo turavuga mu bice bya Uvira no mu nkengero zaho Wazalendo zirakirukanka imisozi, ziracyasahura, ziracyica ndetse ziracyakora ibyaha bitandukanye. Aha naho rero hakomeje kugenda hagaragara ikibazo gishobora kuba ku ngabo z'Abarundi bitewe n'uko zakomeje kugenda zigaragaza uruhare, imbaraga ndetse zikagaragaza byinshi cyane mu bisa naho arizo ziri gutera motivation aba Wazalendo bakomeje gukora ibikorwa by'ubwicanyi kuri ubu butaka. Bisa nk'aho abanyamurenge bo bahigiwe ndetse bagambaniwe, bisa nk'aho bashaka kuzarimburwa. Ibi byose rero birakomeza kugenda abigaragazwa n'ibimenyetso byinshi cyane bigaragaza ko igisirikare cya leta ya Kongo n'Abarundi bafite umugambi mubisha ku batuye mu bice bya Minembwe, Mikenke, Puezero n'ahandi habarizwa abanyamurenge, kuko bivugwa neza ko bashaka kuzahagira barracks z'igisirikare cya P5 cyashinzwe n'uwitwa Kayumba Nyamwasa ushaka kurwanya leta y'u Rwanda. Kugeza kuri ubu ngubu iki gisirikare gikomeje kuba ngo kisuganya, ariko na twirwanaho bwacyo iragikubita ubwo bagerageje kugaba ibitero muri ibi bice. Igisirikare cya FCM23 cyongeye gukora operasiyo ikomeye cyane kiza gutungura abacancuro bari bari mu nyubako bivugwa neza ko basanzwe bacumbikamo. Ibi kandi byakozwe mu ibanga rikomeye cyane, aho abasirikare basanzwe barinda iyi nzu baje gutungurwa n'igitero cya FCM23. M23 yaje kugira amahirwe akomeye cyane, itungura abacancuro nta gikoresho, basa naho bari mu kiruhuko, aho bivugwa neza ko yabasanze barebana amaso ku maso neza. Ibintu byatumye aba bacancuro bagera kuri 3 bonyine aribo babashije kuba baraswa nk'uko amakuru abigaragaza. Abandi baza gusubira inyuma ndetse hatangira kubaho kurasana gukomeye cyane. Inkuru ziraturuka Uvira mu isantere ziravuga neza ko ari operasiyo ikomeye cyane ya M23 yatumye hafatwa n'umucancuro umwe muzima wajyanywe ku bandi bamaze kuba 13 bafashwe mu bihe birenga 6 bitandukanye. No operasiyo zitandukanye abacancuro bo muri Kivu y'Amajyepfo ntabwo byigeze bibahira, kuko basa naho batagize aho kwikinga n'ubwirinzi budasanzwe. Abacancuro bari gukora ku gishoboka cyose kugira ngo haze kuboneka igisa naho araho kumenera. Ikirere cya M23 muri Plaine d'Or bivugwa neza ko kiri mu ubwirinzi bukomeye cyane. Igisirikare cya leta ya Kongo kandi kikaba kibizi neza ko kitarigarurira iyi Plaine, bisa nkaho M23 kwisubiza inyuma bitakunda. Aha rero niho bamwe bakomeza kugenda bagaragariza neza ko iki gisirikare cya FCM23 kiri gukomeza kugenda kigerageza kuburiza mu ibitero aba bacancuro. Rero bivugwa neza ko yari inzu bivugwa ko irimo abacancuro bagera kuri 6, hagati ya 6 n'8, ariko M23 muri iyo operasiyo yaje gusanga abagera kuri 3 hanze, ndetse amakuru akavugwa neza ko aribo banarashwe, undi umwe yaje gufatwa mpiri. Nyuma yaha haje kuza ramforo y'abasirikare bivugwa neza ko ari abasanzwe babarizwa muri batayo ya 3 yaturutse ku butaka bw'u Burundi. Barasanye ku buryo bukomeye na M23 nyuma yo kumva amasasu aturika, ariko yari amasasu y'imbunda ntoya, kuko izi ngabo yaba M23 ndetse n'abacancuro barwanye barebana hakoreshejwe uburyo bwa gikomano ndetse n'intwaro ntoya, biza kurangira abacancuro bahasize ubuzima. Gusa amakuru avuga neza kuretse umusodo umwe wa M23 wakomeretse ndetse umukomando umwe mu bari muri operasiyo, nta musirikare wa M23 wasize ubuzima. Ibyo benshi bagaragaza neza ko iyo operasiyo yari yapanzwe, ndetse M23 kugeza ubu yongeye gucakira ndetse ikora ku bacancuro, dore ko binavugwa neza ko umubare wabo wamaze kugabanyuka. Bamwe bamaze kwiyerekeza za Kisangani, aba bakabikora mu buryo busa no guhunga igitero gishobora kuza kubagabwaho. Ni igitero cyakozwe mu buryo bwa operasiyo kandi kaza gutegurwa mu buryo
busa naho butoroshye kuko ntabwo ari igitero cyakoranywe ibibaraga byinshi cyane bagenda basheringa, ni ukwinjirira bakanyura za panya paka bageze kuri urugo nk'uko amakuru agenda abigaragaza. Ni inkuru zigaragaza neza ko abacancuro kuri ubu butaka bwa Kongo batari koroherwa mu minsi ishize, nibura nko mu mezi agera kuri 2 cyangwa ukwezi kumwe n'igice twagiye tubagezaho inkuru zitandukanye z'ibitero M23 yagiye ikora ahari abacancuro, dore ko nabo bakomeje kugenda bakora amakosa akomeye cyane, dore ko basaga n'abizeye umutekano nyamara batazi ko intare za Sarambwe ziba zibagenda runono. Inkuru zikavuga neza ko mu gihe izi ngabo za leta ya Kongo ndetse n'abarundi bakongera kugurutsa drone, noneho ko abantu baza guseka bagatembagara, na nyuma yuko abacancuro mu minsi ishize basaga naho batari kugaragara cyane, dore ko bamwe banasabaga gusesa amasezerano ngo bisubirire iwabo kuko uru rugamba basanze uko barutekerezaga atari ko rumeze. Nuko ingabo za leta ya Kongo n'abarundi bari bamaze iminsi bigishwa n'abacancuro bafata umwanzuro wo kugurutsa drone ya kamikazi. Iyi drone niyo yabiyiciye bagenzi babo nk'uko bitangazwa, bagisizemo amakorodone nabi nk'uko bigenda bivugwa. Iyi drone irayoba ahubwo ikubita mu kampu y'abasirikare b'u Burundi ndetse ahapfuye benshi cyane, ibyanateje ntungunda zikomeye cyane aho Tshisekedi ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi bongeye kuganira kuri iri sanganya rikomeye cyane, aho ingabo za leta ya Kongo zashinjwaga kwica aba barundi benshi cyane bakoresheje iyi drone, nyamara biza kuba nkaho bigaragaye ko aba barundi nubwo bapfuye ariko ari amakosa atarakozwe ku bushake, kuko igisirikare cya leta ya Kongo cyagurukije iyi drone nabi mu buryo busa naho batigeze babimetiriza. Ni amakosa akomeye cyane kandi si ubwa mbere akozwe n'iki gisirikare cya leta ya Kongo. Nuko bimeze n'abacancuro kuri ubutaka ntabwo borohewe na gatoya, bakomeje kugenda bagaragarizwa nkaho bari guhigishwa uruhindu. Sibo gusa ariko M23 yagaragaje filozofi ikomeye cyane yo kugenda inyura mu bayobozi ndetse n'abafatwa nkaho ari bakuru muri iki gisoda cy'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo FARDC, nibo yagiye yica mu bihe bitandukanye, bikaza gutuma basigaye baza kugenda basa naho batatanye bagira inequilibre ikomeye cyane, ndetse bakaza gutakaza concentration y'urugamba kugeza ubwo bazanye ababasimbura ndetse abayobozi bashya kujya kumenyera iki kibuga. Intare za Sarambwe ziba zaramaze kubacanaho umuriro. Ibi rero nibyo byagiye bitumiza ingabo zaba iz'abarundi zaba FARDC ndetse n'ingabo za Angola bagenda basigara nk'aho ari imfubyi, kuko abo bafatikanyaga bagiye bapfa mu buryo tutasobanura, ndetse benshi bakavuga neza ko aba basirikare kandi b'igisirikare cya leta ya Kongo kugeza kuri ubu ngubu bakomeje kugenda bavuga neza ko igisirikare cyabo kitari kwitabwaho muri iki gihe. Abarundi bo basa naho bamaze kubivamo, bari kurwana ku bw'itegeko ry'ababayobora. Ibi rero byose biragaragaza intsinzwe ikomeye cyane. Abacancuro mu minsi ishize bagaragaje umutima w'uko bashakaga gutaha, ariko abashaka gutaha ni abaturutse mu gihugu cya Rumaniya, ndetse ngira ngo murabizi ko hari abacancuro bagera kuri groupe zigera kuri 3 zitaturutse mu bihugu bitandukanye. Hari abaturutse muri Amerika bo mu itsinda rya Blackwater, hari abaturutse muri Rumaniya ndetse n'abaturutse mu itsinda rikomeye cyane bivugwa neza ko ari itsinda ry'Abarusiya nk'uko bigenda bigaragara. Ibi byose rero birakomeza kugenda byerekana neza ko abasirikare b'abacancuro kuri ubutaka bw'u Burundi mu by'ukuri ntabwo bari guhirwa, urugendo rwabo ntabwo ruri kuborohera na gatoya, kuko ibimenyetso birabigaragaza cyane. Ni ibitero bikomeye cyane bikomeje kubica ndetse abandi bagafatwa mpiri nk'uko bitangazwa. AFC M23 nk'uko bimaze kwandikwa ku mbuga nkoranyambaga tumaze kubona ngo hari surprise ikomeye cyane, ndetse intare za Sarambwe mu mujyi wa Uvira byo ngo na amasaha make cyane. Ibi byose byavuye mu biganiro bikomeye cyane AFC M23 yagiranye n'uyu muyobozi wa leta z'ubumwe za Amerika binyuze muri General Sultan Makenga. Ingingo zagiraga kuri 3: ikijyanye no kuba bashinga leta ya Kivu, ikijyanye no kuba habaho kugaruka mu mujyi wa Uvira, ikijyanye na diru y'ibirombe biherereye mu bice M23 kontrola, bakaba aribo bakorana kurusha kubinyuza kuri Tshisekedi. Confirmed. Izi ngingo zigera kuri 3 zose baziganiriyeho ndetse baza kuzibonera umwanzuro. Ibitekerezo M23 yatangaga ngo byumvishwe cyane. Ingingo ya mbere iraza kuzamo ikijyanye no kuba M23 yashinga Kivu yigenga. Ibi kandi biraza guhuzwa no gusubira mu mujyi wa Uvira ndetse bidasubirwaho, kuko uyu mujyi wa Uvira
n'umwe muri mu bice bya Kivu nk'uko bigaragara, ndetse umujyi usa naho uzaba ufatiye runini. Ni umujyi kandi ukora ku gihugu cy'u Burundi, ndetse ibintu bigaragara neza ko hasa naho hazagaragara strategy nshya zo kuba wacungirwa umutekano. Ibi rero ngo byaganiriweho, ariko cyatinzweho cyane ni ikijyanye no kuba Kivu yigenga yashingwa. Ibi kandi byagaragajwe n'uko M23 yagaragaje neza ko ifite idokima ikubiyemo imiyoborere yayo, uko ipanze, inzego yashizeho, ndetse n'ibindi bijyanye n'umutekano. Ibi byose biraza gukomprima neza ko M23 ifite gahunda yo kuba yaguma muri izi Kivu. Inkuru kandi zirasobanura neza ko igisirikare cya M23 cyaje kuba cyahabwa uburenganzira bwo gusubira mu mujyi wa Uvira. Benshi bavuga neza ko ibi ari byo byatumye bamwe mu batangiye kumenya amakuru batangiye kwandika ku Instagram ndetse n'ibindi binyamakuru bivuga neza ko ikintu gitunguranye kiza kuba mu masaha make cyane muri uyu mujyi wa Uvira, ndetse benshi bakagaragaza neza ko M23 bitewe n'uko ifite abasirikare imihanda mu bice bitandukanye yamaze kuba yashyiraho uburyo navuga neza ko ari uguhuza ibi bice yamaze kwigarurira, maze bakaza kugera ku kijyanye no kuba uyu mugabo umwe mu bayobora AFC M23 yaba umwe mu baperezida ba Kivu Republic, ndetse benshi bavugaga neza ko M23 idiri iramutse idakunze, ndetse nuko byarangiye igeze nko kuri 85% M23 yari ifite n'ubundi ngo ubushobozi ndetse n'igihe yihaye cyo kuzagerageza guhirika ubutegetsi bwa Tshisekedi. Nk'uko bigenda bigaragara, igisirikare kirahari ndetse ibikoresho birahari nk'uko benshi cyane bakomeza kubivuga. Nanone bikavugwa neza ko General Sultani Makenga ibi ari byo yibutsaga Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, amubwira neza ko bafite igipolisi ndetse bafite igisirikare gikomeye. Bimwe mu bikoresho batangiye kubibona, ibirombe by'amabuye y'agaciro niba bikontorora, ibintu bigaragaza neza ko Tshisekedi we ubwe asa naho yamaze gutsindwa mu buryo bwa politiki na diplomasi. Nanone kandi no ku mirongo y'imbere ku rugamba akaba atorohewe. Ubu tuvugana ubwoba ni bwose, bisa nkaho uyu mugabo utegetse igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nta kindi afite cyo gukora niba General Sultani Makenga akomeje kugenda yagura umubano. Icya kabiri, nyuma y'uko humvikanyweho ikimeze nkaho ari ugushinga leta, habanje gushyirwa imbere kijyanye no gusubira mu mujyi wa Uvira, ndetse ibi byo ngo bigomba kuba mu gihe gitoya. Ahubwo ikindi cyatinzweho ni ikijyanye no kuba ibirombe AFC M23 ifite mu bice byayo yakorana n'igisirikare cya Amerika cyangwa se na leta ya Amerika mu bijyanye no kuyabarangurira. Nk'uko bigaragara, ni ibirombe biherereye za Rubaya n'ibindi bice bitandukanye. Gusa Rubaya niho habarizwa amabuye menshi cyane y'agaciro yo mu bwoko bwa koruta ku isi, ndetse n'andi menshi. Aha rero Tshisekedi yari yarahemereye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko mu kubyemera abyemera mu by'ukuri atari we uhafite, ndetse nta burenganzira afite kuko M23 yarahamwambuye. Kuri ubu rero twavuga neza ko byasubiye mu mucyo, ndetse ibintu byamaze gufata undi murongo. General Sultani Makenga bivugwa neza ko iyi ari deal ikomeye cyane yabashije gukora ubwo yavuganaga na Donald J. Trump utegetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko kandi ibi bikaba byamaze gushyirishamo Tshisekedi ku gitutu gikomeye cyane. Nk'uko bigenda bigaragara, Tshisekedi umujyanama we mukuru uyu nta wundi ni Perezida w'igihugu cy'u Burundi. Bigaragara neza ko nawe afite ubwoba ndetse afite ibibazo bikomeye cyane muri iyi minsi, ku buryo kugira uwo yagira inama cyangwa se agira icyo afasha bisa naho bigoye. Ibi rero birakomeza gushyira aba bakuru b'ibihugu ku gitutu ndetse na pressure ikomeye cyane. Nk'uko bigaragara, ibirombe rero M23 izasinyana amasezerano n'amakampani y'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, maze bajye babibara M23 yinjize, ndetse na leta ibona imisoro, maze Leta Zunze Ubumwe za Amerika yinjize. Nk'uko iyi pura ndetse iyi gahunda ihari, ni ibintu bisa naho bitoroshye muri rusange. Bigaragara nkaho abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya M23 bamaze kugenda bishima, ndetse batekereza neza ko bagiye kuba abasirikare bakava mu rwego rw'inyeshyamba bagahinduka abasirikare ba Kivu Republic. Umutwe wa Red Tabara urwanya leta y'u Burundi watanze isomo rikomeye cyane. Ni inkuru igaragaza neza ko igisirikare cy'u Burundi cyari mu mwitozo ikomeye cyane y'abakomando nk'uko basanzwe bakorera muri iri shyamba, ndetse haberamo ibikorwa bya gisirikare bitandukanye, amakosi ndetse n'ibindi bitendo. Aha rero ni naho Red Tabara ibarizwa. Uretse ko iri shyamba ari rinini, ubusanga igice cy'ingabo za leta zifite aho bakorera imyitozo. Red Tabara izi nyeshyamba zo ziba zifite aho zigenda zibundabunda zihisha, ariko benshi bemeza neza ko kugeza kuri ubu zamaze kubona ibikoresho nazo zamaze gutekereza
gutekereza uko zagerageza kuba zigaba ibitero shuma ngira ngo bijya biba ku ngabo za leta ya Kongo ndetse ku butaka bw'u Burundi. Kuri ubu ngubu rero basatiriye igice gikomeye cyane gisanzwe gikorerwamo training y'igisirikare cya leta y'u Burundi FDNB, ndetse bivugwa neza ko hari harimbanyije imyitozo y'abakomando bagenderaga ku migozi. Amakuru akavuga neza ko aha rero Red Tabara ikihagera nk'inyeshyamba bakoze imitego karahabutaka ndetse babanza kuba nk'abayizengurukije aho aba basirikare b'igisirikare cy'u Burundi bari nuko baza kubatungura ku buryo bukomeye cyane, babinjiramo n'amasasu menshi cyane. Izi nyeshyamba zo zimenyereye iri shyamba, nuko ingabo z'u Burundi mu kugerageza kwirwanaho zisa naho zisubira inyuma zikagenda zigwa muri iyi mitego. Bivugwa neza ko ari imitego mibi cyane y'inyeshyamba, ahavugwaga amagerenade ndetse n'ibindi biturika muri iri shyamba. Nuko ingabo z'u Burundi zisanze ziri gupfa ndetse imyitozo yari irimbanyije. Bavugwa neza ko abasirikare b'u Burundi bamaze kugwa muri ibi by'imirwano ikomeye cyane yabahuje n'iki gisirikare cya Red Tabara. Izi nyeshyamba impamvu abarundi benshi bapfuye nuko aha bakorera imyitozo baba bafite ibikoresho byinshi cyane ndetse yaba n'ibiribwa uko baba bari buhamare igihe kinini cyane. Ibi byose bageragezaga kubirwanaho kugira ngo bitaza gusigaranwa na Red Tabara, ariko byarangiye Red Tabara ibacucumye ndetse nubwo bivugwa neza ko nayo yatakarijemo abasirikare benshi cyane. Byari amasasu menshi cyane yumvikanye yiganjemo imbunda ntoya, ariko kandi bikavugwa neza ko abasirikare b'u Burundi bitewe nuko bo bari bari mu training ntabwo bari bafite ibikoresho basanzwe bakoresha ku rugamba. Ibyabagoye cyane bikaza gutuma habaho gutatana ndetse no gushwiragira, maze izi Red Tabara zikabirukankana zibarasa ndetse ahari intwaro kugira ngo bahagere ntabwo byari buborohere. Abari barinze intwaro bivugwa neza ko aribo bagerageje kugenda bagerageza kwirwanaho kugira ngo Red Tabara itaza kubinjira ndetse ikabamburiza intwaro, nubwo bivugwa neza ko arizo bahataye. Biza kurangira Red Tabara izigaruriye. Hahise hasabwa ramforo ikomeye cyane yagombaga guturuka mu bato ya kabiri iherereye ku butaka bw'u Burundi hafi n'iri shyamba. Nubwo yaje ariko yaje gusanga bisa naho byarangiye abo gupfa bapfuye. Igisirikare cya Red Tabara cyongeye kwigamba ibi bitero nk'uko bigenda bivugwa, ariko kandi benshi bakomeje kugenda bavuga neza ko leta y'u Burundi ikomeje kugenda itungurwa ku buryo bukomeye cyane, dore ko abasirikare bayo bo ku butaka bwa Kongo nabo bakomeje guhura n'uruva gusejya. Nubwo bisa nkaho 23 yamaze gukora wizidoro bagiye kubona agahenge, Red Tabara yahise yadivansinga ndetse itangira kuba isomo rikomeye cyane. Komeje kuvugwa umwuka mubi rero mu gisoda cy'u Burundi, ndetse ibi rero bimaze kuba byo bikaza kuba nkaho bigiye kubizambya, kuko bigaragara neza ko bamwe batangiye kunugwanugwa neza ko Red Tabara yari yahawe amakuru n'abatavuga rumwe na Perezida Neva w'u Burundi bakomeje kugenda bagerageza kumuvangira. Biravugwa neza ko hari ingabo z'u Burundi zimwe mu bakomeye kandi abajenerali bakuru batavuga rumwe na Perezida w'igihugu cy'u Burundi bakomeje kugenda bagaragaza neza ko bashyigikiye uyu mutwe wa Red Tabara, ariko bikaza kugenda bikorwa mu buryo busa naho ari ibanga rikomeye cyane. Red Tabara ni abaturage ndetse n'abasirikare bagerageje gukora kudeta mu Burundi bakaza kumeneshwa ndetse bangiwe kugaruka kuri ubu butaka, kuko nagerageje kugaruka kuri ubu butaka ntabwo byaborohera. Aba rero nibo bakomeje kugenda bagira abo bakorana bari mu gisirikare bagenda babaha amakuru. Iki cyari igitero gikomeye cyane gitunguranye kibaye kuri izi ngabo z'u Burundi hano mu ishyamba rya Kibira aho bakorera imyitozo. Ibintu bisa naho biza kuba bifata urundi rwego bitewe n'umubare munini cyane w'abasirikare bamaze kugenda abakigwamo. Leta y'u Burundi ntabwo irashyira hanze itangazo ryemeza neza ko bahawe isomo rikomeye cyane kuri uru rwego, ariko benshi baravuga neza ko uko amasaha agenda yicuma igisoda cy'u Burundi cyamaze no gukora iperereza kikaza kumenya uwagambanye akaza gutanga amakuru, kugeza ubwo Red Tabara iza kugenda ibirometero byinshi cyane muri iri shyamba ikaza kwisanga yatunguye ku buryo bukomeye cyane abasirikare ba leta nabo aho bari mu myitozo mu ishyamba rya Kibira. Ubusanzwe ishyamba rya Kibira ni ishyamba riherereye mu majyepfo y'u Rwanda ariko ku butaka bw'u Burundi. Ni ishyamba kandi rikora kuri Nyungwe y'u Rwanda, benshi banavuga neza ko ari Nyungwe yambuka ikagera mu Burundi. Ibi rero benshi bakagaragaza neza ko ari ishyamba rinini cyane ku buryo Red Tabara ibarizwamo ingabo z'u Burundi zananiwe kuyikuramo ngo zitsimburemo. Ibikomeje rero kugenda bibagora. Si ubwa mbere Red Tabara yambuka igasohoka muri iri shyamba igakora ibitero shuma ku birindiro by'ingabo za leta y'u Burundi ahagiye hatandukanye. Kuri ubu rero yabacucumiye muri iri shyamba. Iri shyamba kandi ni nini cyane ku buryo bivugwa neza ko Red Tabara yagiye ibirometero byinshi cyane kugira ngo ibe yabasha kugera aho ingabo za leta zikorera imyitozo. Ibi
ibigaragaza neza ko hari deal ikomeye cyane yakozwe n'abasirikare batavuga rumwe na perezida w'igihugu cy'u Burundi. Kinshasa hongeye kubera inama y'igitaraganya Etat Major aho bivugwa neza ko Tshisekedi nawe batangiye kumugera amajanja. Hari abatifuza ko yahindura itegeko nshinga, ibi ndabikubwira, ndetse bashaka kuba bamutembagaza cyangwa se bamuhirika ku butegetsi nyuma y'uko abagerageje guhindura itegeko nshinga kugira ngo abone uko yongera kwiyamamaza. Tshisekedi kandi afite amanyanga menshi aho ashaka ko amatora atazaba yitwaje ko intambara ngo iri mu gihugu cye, nyamara mu by'ukuri benshi bemeza ko ari urwitwazo kuko ibice biri kuberamo intambara n'ubundi ajya gutorwa yari irimo. Ndakubwira neza ko rero ngiye kugezaho izi nkuru. Reka duhere kuri iyi nkuru ikomeye cyane y'abasirikare b'u Burundi. Ni inkuru igaragaza abasirikare b'u Burundi mu gahinda gakomeye cyane bafatiwe ku rugamba na M23 bongeye gutakamba. Aba basirikare kandi basobanuye neza ko bo kuza kuri ubutaka bwa Kongo atari imipangu, kuko bavuga ko boherejwe kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nka oda batagombaga kuba bahakana. Mu magambo akomeye cyane yuje amarangamutima menshi, abasirikare bafashwe na M23, aba n'abasirikare b'u Burundi mu by'ukuri bari bakomeje kugaba ibitero Mikenke ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo bafatikanyije mu bice by'abanyamurenge, ndetse bakomeza kugaba ibitero biremereye cyane ku ngabo za MRDP twirwana haya madubu arwana ku banyamurenge. Mu gahinda kenshi n'ikiniga bagize bati twebwe twaje kuri ubu butaka ariko twaje tutari umutwe w'iterabwoba. Ati twaje mu buryo twoherejwe n'igihugu cyacu, kandi mu gisirikare ntawe usuzugura inshingano, naho bakohereza mu kuzimu wajyayo. Twisanze muri iyi ntambara tubona iturenze n'ubushobozi, ariko nta mahitamo twari dufite. None birangiye bitagenze neza, turafashwe. Tuzi neza ko atari natwe twenyine twafatiwe muri uru rugamba, ariko na bagenzi bacu baguye kuri uru rugamba bari abantu. Ntacyo kurenzaho dufite, gusa turasaba imbabazi tubabwira neza ko natwe twisanze hano, nyamara ku mpamvu tutazi. Umugambi wacu wari uwo kuba twagerageza kurasa M23 aribo mwebwe, kandi twarabikoze nubwo mutatworoheye. Umugambi ugezweho kwa rukurimbura abanyaminembwe, ndetse hariya hakaba ikigo gikomeye cyane cya gisirikare ahazakorerwa imyitozo y'ingabo zitandukanye ziri gushingwa. Ibi kandi twagiye tubibwirwa umunsi ku munsi, gusa ntabwo bitugendekeye neza. Murakoze. N'amagambo akomeye cyane yatangajwe n'abasirikare b'Abarundi bafatiwe ku mirongo y'imbere ku rugamba, aho byatangajwe neza ko bamaze kugenda bavuga bimwe mu mabanga akomeye cyane ya Tshisekedi ndetse na General Neva, nyuma y'uko imirwano hagati ya M23 n'Abarundi yagiye iba mu bice bitandukanye, maze bikaza kubagora kugira ngo be batsimbura M23 mu bice byayo ngo baze kuba bashimaho. Kuri ubu rero igisa nkaho ari ukuri kwamaze kujya hanze, nyuma y'uko M23 yagiye ibatsinda mu bice bitandukanye, bikaza kurangira bafashe umwanzuro ukomeye wo kuba bahaguruka mu bice M23 nyine kubera igitutu ndetse no kubariza ibiganiro by'amahoro, bakarekura bimwe mu bice. Abarundi bahise bishima, bumva neza ko urugamba rugiye koroha ndetse ibintu bisa naho birangiye, nyamara ntabwo ariko byabagendekeye muri rusange. Nta makuru agaragaza neza ko abasirikare b'u Burundi ibyo bahuye nabyo batari babyiteze, kuko bumvaga neza ko M23 idashobora kugaragara hano ngo ize kubacanaho umuriro, kugeza ubwo aho bari bagoteye bafashe umwanzuro wo kumanika amaboko bamwe muri bo. Ibintu rero byagaragaye nkaho ari igisebo ku ngabo z'u Burundi. Aba rero M23 ntabwo turamenya ibiciri bubajyanemo, kuko isanzwe ifite abandi basirikare benshi cyane nk'imboye z'intambara. Nyirago mu masezerano aheruka habaye no kuganira ku kijyanye no guhererekanya imboye z'intambara abagiye bafatwa ku rugamba, nyamara ntibyigeze bikorwa. Ibyagiye bigiye bitera benshi cyane kwibaza ikigiye gukurikiraho. Ubu rero amakuru agezweho aravuga neza ko abasirikare nyuma y'agahinda gakomeye cyane n'amarangamutima n'ikiniga byagaragaraga mu maso yabo. Ubu ngubu rero ikigiye gukurikiraho ntabwo twakimenya, kuko M23 niyo izikiri bubakoreshe, gusa bagaragaye basa naho batishimiye uko boherejwe kuri ubu butaka, ariko nta mahitamo bafite. Ndetse Tshisekedi ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi bakomeje kugenda abakora ibi ngibi, ndetse perezida w'igihugu cy'u Burundi we bikaza kumugiraho ingaruka zikomeye cyane, kuko abasirikare be basa n'abateye ubutaka bw'ikindi gihugu. Ibintu
nabyo bishobora kuzafatwa nk'ibyaha bikomeye cyane, aho perezida w'u Burundi abo bayoborana igihugu cy'u Burundi bakomeje kugenda bamubwira neza ko yari akwiye gucyura abasirikare, nyamara yakomeje kwinangira kubw'inyungu akura kuri ubu butaka, by'umwihariko ibyo ahabwa na mugenzi we uyoboye igihugu cya Kongo. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubu tuvugana, amakuru aravuga neza ko cyamaze gushya ubwoba, ndetse aba mu nzego zirinda umukuru w'igihugu garde presidentielle bamaze nabo gushyiraho izindi ngamba nshya. Ni mu gihe bamaze kuvumbura neza ko hashobora kuba hari abasirikare bakuru mu gisirikare cya leta ya Kongo bamaze kugambana bagatanga imivuno yose yifashishwa n'igisirikare cya Kongo, amwe mu mabanga akomeye cyane. Nubwo perezida wa Kongo avuga ko M23 yinjiriye amabanga y'ubutasi ndetse yumviriza n'amatelefone y'abasirikare mu gisirikare cya Kongo, akaba ariho yagiye ikura amakuru y'ibyagiye bifasha. Kuri ubu biravugwa neza ko hari abasirikare benshi bakuru mu gisirikare cya FARDC batifuza ko Tshisekedi akomeza kuguma kuri iyi ntebe, dore ko n'umwanya w'umukuru w'igihugu yongera kuyamamaza, dore ko ari guteganya guhindura itegeko nshinga kongera kwemererwa kuyobora iki gihugu. Ubu tuvugana rero, bamwe baravuga neza ko igisirikare cya Kongo cyamaze gushya ubwoba, ariko benshi bakemeza neza ko nta n'impamvu cyabura kugira ubwoba, kuko M23 yamaze gufata umwanzuro ukomeye cyane. Ni umwanzuro bamwe bavuga ko ari umwanzuro udasanzwe wo kwerekeza Kinshasa, ndetse mu bice bikikije Kinshasa hatangiye kumvikana ibisa nk'ibirokete biremereye cyane. Ibyo benshi bavuga neza ko byashyize ku gitutu gikomeye cyane perezida Tshisekedi kugeza kuri aka kanya. Ni ibirokete byoherejwe na M23 nk'uko bagiye babitangaza, ndetse bamwe bakavuga neza ko birimwe mu biremereye cyane byatangiye gutwika aho biri kuraswa, maze igisirikare cya leta ya Kongo benshi bakavuga neza ko cyatangiye kugaragaza ubwoba. Ni mu gihe kandi bavuga neza ko muri bo hagati yabo by'umwihariko abakuru bagiye bakorana na M23 bisa nkaho hari ibyo basezeranye, na n'ubu bakiri mu gisirikare cya leta ya Kongo, akaba aribo bakomeje kugenda bagambanira igisirikare. Tshisekedi we ubwoba benshi bavuga ko bwamutashye nyuma yo gutangira kwiyumvira amasasu, we ibintu biturika biremereye, we abyumva n'amatwi ye, yamaze kumva ko bishobora no kumugeraho, aho benshi bari batangiye kunugwanugwa ndetse baca amarenga bavuga neza ko uyu mugabo ashobora kuba yamaze no kuba yahunga. Ibintu ntabwo byoroshye, ibintu birakomeye cyane. Igitutu cyatangiye kuri leta ya Kinshasa kugeza kuri ubu ngubu. Nanone hakomeje kugenda havugwa igisa naho ari agahinda gakomeye cyane. Agahinda mvuga ni agahinda kari kumvikana mu basirikare b'u Burundi. Ni abasirikare bakomeje kugenda bahatirwa kujya ku butaka bwa Kongo, ariko ibiri kubabaho n'agahomamunwa. Ubu tuvugana, amakuru avuga neza ko abarenga 60 bafungiye muri gereza zitandukanye za gisirikare, aho bashobora no kujyanwa mu nkiko bagakatirwa ibihano bikakaye cyane kuri ubutaka bw'u Burundi, ndetse birimo ngo no kugambanira igihugu aho baba bahuye n'uruva gusenya. Ibi biravugwa neza ko abasirikare bose bari kuzira ikijyanye no kuba baranze kuza kubahiriza oda bari bahawe yo kuzana n'abandi ku butaka bwa Kongo mu mirwano, ndetse bakajya gutera inkunga abari bamaze iminsi, dore ko n'umubare wabagabanyutse nyuma y'uko bagiye bagwa kuri uru rugamba mu bice bitandukanye ndetse no mu bihe bitandukanye. Ubu rero hakomeje kugenda humvikana ikimeze nk'aho ari ibiturika biremereye cyane byaje kugenda bituma abarundi bashya ubwoba nyuma yo kumenya ibyabaye kuri bagenzi babo abari bahawe oda yo kuza kuri ubutaka bw'u Burundi. Abarenga 500 bivugwa neza ko 80 bamaze kuba bafata umwanzuro wo kuvuga ko badashaka kuza kuri ubutaka, ndetse muri bo 60 ubu ngubu bafugiye muri gereza zitandukanye. Icyo benshi bari kwibaza ndetse bakagifata nkaho ari igitangaza gikomeye cyane, perezida w'igihugu cy'u Burundi ntacyo aratangaza, gusa bamwe mu bamuba hafi bakomeje kugenda bagaragaza neza ko zimwe mu ngabo zatangiye kugumuka ku rwego rukomeye cyane. Iki gisirikare cya Kongo rero gikomeje kugenda kigaragaza urwego rusa naho ari urwego rw'uko mu gihe batababonye abafasha ntacyo bakigezaho mu bijyanye no guhangana na M23. Igisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse n'abarundi bongeye gutungurwa n'uruva gusenya n'igitero kiremereye cyane, igitero cya
M23 kandi kikaba kimwe mu bitero bikomeye cyane bikozwe muri iyi minsi, kuko M23 yihanangirije ingabo z'u Burundi, aho bisa nkaho abarundi bamaze kugenda bananirwa. Amakuru aragaragaza iki? Inkuru ziremeza neza ko igisirikare cy'u Burundi cyatunguwe neza muri baragisi zacyo, aho gifite ibirindiro mu nkambi yaho nk'uko bamwe babyita hafi na Puezero, niho igitero cyerekeje, ndetse abarundi benshi inkuru zitwemeza neza ko basanzwe mu mahema aho basanzwe bacumbika. Ibi birindiro bivugwa neza ko ariho havabwa abasirikare bagomba kudeployingwa mu bice bitandukanye, aho bajya kuba bakataka, aho bajya ku burinzi, ndetse ahangaha niho hakorerwaga ikimeze nkaho ari nko kubarura n'abagarutse kugira bamenye abapfuye ndetse n'abaguye ku rugamba nyine n'abakomeretse. Aha kandi hasa naho hari hedikota ni nkako twabyita y'abasirikare b'abarundi, ndetse hari hasa naho harinzwe cyane bitandukanye n'ahandi ingabo z'u Burundi zibarizwa. Ubu rero ntabwo ariko bikimeze, kuko amashitingi cyangwa se amahema nk'uko bamwe babyita yari yamaze kugenda atobagurwa n'amasasu menshi cyane y'intare za Sarambwe, nyuma y'uko zari zamaze kwataka ahangaha ndetse zikahataka n'imbaraga z'umurengera. Bamwe batangiye guca amarenga ko iki gisirikare cy'u Burundi cyishwe, ndetse hapfuye abasirikare benshi cyane, nyuma y'uko M23 ifashe initiative ikomeye cyane yo kubasanga muri ibi bice. N'amakuru asobanura byinshi cyane. Abasirikare b'u Burundi uko bapfuye ni uku nguku. Amakuru aremeza neza ko M23 yabanje kwinjira, ndiko ibona neza ko kuza kwinjirira izi ngabo z'abarundi zari ziryamiye amajanja, bisa naho biri bugorane cyane, nazo zari zakomeje kugenda zisa naho zihangana n'igisirikare cya M23 na twirwaneho bari bateye iyi kampu, ndetse byari byatangiye kugaragara neza ko abarundi badafite uburyo bundi bwo kwirinda, kuko intare za Sarambwe zari zabatatse amasasu menshi cyane atobagura amahema barimo batubagurwa n'amasasu, batangira gusohokana intwaro zabo ngo bahangane na M23. Aha niho yakoreye igitendo gikomeye cyane cyo gutangira kurekura bimeze nk'ibikompura, bimeze nk'ibigrenade biremereye cyane, ndetse bitangira kugenda bisekura mu bivunge by'abasirikare bari bamaze no gutungurwa. Ibi nibyo bivugwa neza ko byatumye hagwa abasirikare benshi cyane, bitewe nuko bakimara gusohoka muri aya mahema kugira ngo bahangane na M23 ndetse babashe kuba bahangana nyine bayisubiza inyuma, nibyo byaje gutuma M23 itangira kurekura ibiremereye nk'uko yari yaje yabyiteguye. Abarundi suku hagwa barahatikirira. Ibintu bivugwa neza ko iyi kampu isa naho yamaze kuba itongo. Abarundi bamwe bahise batangira kwirukanka, ndetse abandi basubira inyuma gake gake bagenda bagerageza guhangana na M23. Imirambo ya bagenzi babo ntibabonye uko bayiterura kuri ubu butaka, ndetse bisa nkaho na n'ubu igihari. Amakuru avuga neza ko M23 nubwo yabarasha ariko ikaza kwicamo benshi. Iki kigo cya gisirikare cy'abarundi itigeze ikigarurira mu buryo bwo kugenda ngo ihafate, ahubwo abarundi bahahunze nayo itaramara gushyiramo ibirindiro byayo, bitewe n'imirambo myinshi banza iherereye mwabiriya bice nk'uko bigaragara. Bamwe baravuga neza ko imirambo myinshi cyane y'abasirikare b'abarundi yaguye hano muri iyi kampu, ariyo iri gutuma M23 ibiretse kwinjira muri iyi kampu kugira ngo abarundi barebe ko baza kuba bahakura imirambo yabo, ariko bisa naho bafite ubwoba, ndetse no kugaruka inyuma bisa naho bigoye, uko benshi bakomeje kugenda basobanura ko iki gisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri cyamaze guhura n'uruva gusenya. Abasirikare benshi cyane b'abarundi ubu tuvugana bamaze komongana berekeza mu bice bitandukanye. Ubu tuvugana rero Puezero n'ibindi bice bikikije hano nka Mikenke, Amadubu ndetse na Twirwaneho bakomeje kugenda, Amadubu n'Intare bakomeje kugenda bakora ibitendo byo kuyisubiza. Nimvuga Amadubu n'Intare urumva Twirwaneho na M23 bakomeje kuba mu ngamba. Inkuru mbi rero yamaze gutaha i Bujumbura, igikuba cyacitse, igituma n'abari baranze kuza kuri ubutaka bw'u Burundi bahise ku butaka bwa Kongo Prito bahise
batangira gufatirwa ibihano birimo gufungwa ndetse bashobora kuza gufatirwa n'ibindi bihano biremereye cyane. Hari abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi banze kuza ku butaka bwa Kongo guhangana kandi bari bamaze guhabwa oda nk'uko bitangazwa. Kuremeza neza ko umusirikare w'u Burundi ufite ipeti rya Lieutenant Kano cyangwa se Lieutenant Colonel nk'uko bisanzwe bizwi mu gisirikare cy'u Burundi, uyu ni umuntu ukomeye cyane ndetse wari wafashe umwanzuro wo kuza ku rugamba no ku butaka bwa Kongo, ariko akaza kuri oda y'umukuru w'igihugu, kuko uyu mugabo bavuga ko ari umwe mu bafite leadership ndetse wifitemo ikintu kijyanye n'ubuyobozi mu bijyanye no kuyobora izi ngabo. Uyu kandi amakuru avuga neza ko aka kazi yari yakoherejwemo n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi ndetse yari yahaye bamwe mu basirikare bazamufasha kugera ku ntego ze. Nyamara benshi bemeza neza ko uyu mugabo ashobora kuba yanagambaniwe nyuma y'uko bigaragaye ko apfuye urupfu rutunguranye. Benshi bemeza neza ko ari ibintu bisa naho biteye ubwoba cyane. Ubu tuvugana rero benshi mu basirikare b'igisirikare cy'u Burundi basa naho bamaze kwifata amapfubyi nyuma yo kwakira iyi nkuru y'incamugongo, ndetse bisa nkaho bahise bacika intege. 23 isa naho yongeye guhana yihanukiriye. Niki gitumye uyu mugabo apfa rugikubita? Benshi bemeza neza ko ari filozofi ya 23 yo guhera ku bafite akamaro kanini cyangwa se abahedinze bayoboye ibikorwa bitandukanye bya bagenzi babo kugira ngo baje kugenda bacika intege. Ni inkuru rero ikomeye cyane kandi babaje ku gisoda cy'u Burundi kugeza kuri ubu ngubu, umusirikare ukomeye cyane umaze kugwa aka kanya ku butaka bwa Kongo, dore ko bivugwa neza ko oda ya mbere ari bwo yarakimara kuyitanga maze abasirikare be bakaza kugaruka inyuma basa naho bugarijwe, ahari naho uyu nawe yamaze kugenda arasirwa. Ni ibintu biteye ubwoba cyane. Nanone ndakubwira inkuru zikomeye cyane ziri kuvugwa za Minembwe ndetse na Mikenke, akomeje kumvikana ibiturika biremereye cyane by'igisirikare cya leta ya Kongo bakomeje kohera ibisasu mu baturage. Ibintu bisa naho bikomeye cyane, bikomeje kugenda bisa naho ari bibi. Nanone ibintu bisa naho byatangiye gushyira Tshisekedi ku gitutu. Amahanga yamaze guhaguruka bitewe n'ubwicanyi bukomeye cyane. Abanyamurenge bakomeje kugenda batabaza basaba ko hagira igikorwa kugira ngo uburenganzira bwabo nabwo buze kugenda bwubahirizwa. Ubu tuvugana abanyamurenge ba Minembwe ndetse n'ahandi bamaze kwicwa na drones ndetse n'ibibombe bikomeye by'igisirikare cya Kongo n'abarundi. Bisa nkaho umubare umaze kwiyongera cyane kugeza kuri ubu ngubu. Abameneshejwe ni benshi, abapfuye, abakirwariye mu bitaro barimo abana bato ndetse n'abadamu. Benshi bemeza neza ko kubireba rimwe mu bintu bitera agahinda gakomeye cyane, ari naho bamwe bavuga neza ko Tshisekedi ibi bintu ari gukora ubwabyo, nubwo imiryango ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu ku isi ndetse n'imiryango ishinzwe amahoro ku isi ndetse n'amahanga bakomeza kurebera, Imana yonyine itazemera ko aya maraso y'izi nzirakarengane yagenda gutyo gusa. Guhora n'uko Imana. Ibi nibyo bikomeje kugenda bigarukwaho, benshi babona agahinda gakomeye cyane aba baturage bari guterwa n'iki gisirikare cya leta ya Kongo mu bice bitandukanye. Ni inkuru rero zikomeye cyane zikomeje kugenda zivugwa ku butaka bwa Kongo. Nanone ahitwa Masisi mu bice bitandukanye abahasarendo bongeye gukomwa mu nkokora na 23 bari bafashe umwanzuro usa naho ari uwo kwiyahura mu bice 23 isanzwe ikontorora, maze basa naho batunguwe ku buryo bukomeye cyane, bamera nk'abakubiswe n'inkuba muri ibi bice. Ubu mu wazarendo yabaye amateka. Iyi nkuru ikomeye cyane ijyanye na perezida w'igihugu cy'u Burundi wamaze gushyira umukono neza ku byo benshi bavuga neza ko atemeraga ndetse atabyizeraga, ariko biza kurangira igitutu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kimukoresheje ibyo navuga neza ko atifuza. Perezida w'igihugu cy'u Burundi Son Excellence General Evariste Ndayishimiye kuri ubu ngubu nyuma y'amakosa yakoze, nyamara we ntiyemere ko ari amakosa, bamwe bo mu gisirikare cy'u Burundi bakagenda bamwibutsa neza ko ari amakosa akomeye cyane yakoze yo kumarira ingabo zabo ku butaka bwa Kongo. Ibi akabikora nta yindi nyungu afite uretse ubushuti n'umubano afitanye na perezida w'igihugu cya Kongo Antoine Felix Tshisekedi. Kuri ubu rero kandi bikaza kuba byaragaragayemo deal zikomeye cyane z'amafaranga bitewe kandi n'ubushuti. Abaturage bo kuri ubutaka bw'u Burundi bavuga ko nta nyungu yigeze iva mu kohereza abasirikare ku butaka bwa
bwa Kongo bigeze babona. Nuko kandi inzego za gisirikare muri FDNB nazo ntabwo zigeze zigira impinduka mu gihe umukuru w'igihugu we bavuga ko yagiye yakira akayabo k'amadolari, amazahabu yaje mu bihe bitandukanye mu mabogisi ndetse bakayabonesha amaso yabo. Ibi byose bakavuga neza ko byabaye nko kwigwizaho imitungo, ariko kandi akabikoresha inyungu z'igisirikare cy'igihugu. Ibintu byarakaje bamwe mu basirikare bakomakomeye ku butaka bw'u Burundi, kugeza ubwo bamwe bafashe imyanzuro yo gutangira kugerageza kubirindura uyu mukuru w'igihugu bakamutembagaza ku butegetsi. Ni inkuru rero zisobanura byinshi cyane zikomeje kugenda zivugwa ku butaka bw'igihugu cya Kongo ndetse n'u Burundi. Ubu rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze gutegeka igihugu cy'u Burundi ko kigomba gukura abasirikare bacyo ku butaka bwa Kongo mu bice byose, by'umwihariko ibyihutirwa Kivu y'Amajyepfo. Ibice bitandukanye birimo ingabo z'u Burundi ni byinshi mu mujyi wa Uvira. Ni Abarundi gusa, abadede barahuzuye Mikenke, doreho ko bahirukanywe mu minsi ishize, ariko mu nkengero zaho barahari. Ibice za Puezero, Prenedoro zizaho 23 yarekuye, Bijombo, Kabunambo, ibice byinshi na Sange. Abarundi barahabarizwa no ku mupaka. Bisa nkaho rero iki cyemezo u Burundi bwamaze kugisinyira ariko butabyifuza, ariko nanone Abarundi bakibaza niba koko birangiye gutyo ingabo zabo zimaze kuba zitikirira kuri ubutaka bwa Kongo, maze bakaba bacyuye abasigaye nkaho nta cyabaye imirambo, dore ko bavuga neza ko abatuye za Mikenke na Minembwe bakibona imirambo y'ingabo z'Abarundi yashengukiye ku gasozi nyuma y'imirwano ikomeye cyane yagiye bahuza na Twirwaneho ndetse ikabahuza n'igisirikare cya M23 muri rusange. Ibintu ntabwo byoroshye namba, ibintu bisa naho bikomeje kugenda bifata urundi rwego. Igisirikare cya Kongo gikomeje kugenda kigaragaza ko kitishoboye ubwacyo ndetse cyagiye kigirwa n'aba baterankunga bagiye baza kuri ubutaka mu bihe bitandukanye, aho benshi bemeza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iyo kitaza kugira abacancuro n'ibihugu bitandukanye, u Burundi na Tanzania, igihugu nka Angola na Afurika y'Epfo n'ibindi bihugu byagiye bitanga umusada mu buryo buri indiregite ntibyohereza abasirikare. Benshi bemeza neza ko M23 iba yaramaze no kwifatira Kinshasa mu buryo butanayigoye cyane. Kuri ubu rero u Burundi busabwe ikintu gisa naho kiri buze gukomerera perezida w'igihugu cy'u Burundi bitewe n'inyungu yari afite muri iyi mirwano muri rusange. Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Elias Fachibeto nkuko yiyita, uyu mugabo yamaze gushyibwa nyuma yuko amaze kubona neza ko amazi atakiri yayandi. Igisirikare cya M23 cyamaze kwitegura ndetse gisa naho cyamaze gufata ibintu kikabishyira ku rundi rwego. Ubu ngubu tuvugana ibice bitandukanye neza byo muri Kivu y'Amajyaruguru, ubwo ni muri santere za Masisi ndetse n'ibindi bice na za Petit Masisi na za Nturo na za Kirurirwe hose tugiye kuvuga, ahubwo ahitwa Gatoyi muri segiteri ya Gatoyi mu busanzwe iyoborwa n'umuyobozi M23 yashyizeho Emmanuel Ndizeye Rutebuka. Uyu kandi akaba ari umwe mu bemeza neza ko igisirikare cy'ingabo za leta kitakibarizwa hafi aha nyuma yuko M23 yakoze ibitendo bikomeye cyane. Ubu tuvugana Bukinanyana, Gasenyi, Runigi ndetse na Bushiha, aha hose na Nyakigano hakomeje kugenda humvikana umutekano nyuma yuko ingabo za leta zisa naho ziharekuye ndetse igitutu gikomeye cyane cya M23 yakomeje kubacanaho umuriro. Ubu tuvugana hakomeje kandi kumvikana ibimeze nkaho ari biturika mu bicize ingabo zahungiyemo, ariko ibi byose bigaragaza neza ko zamaze gufata umwanzuro, aho benshi bemeza neza ko ari intsinzwi ikomeye cyane kuri perezida w'igihugu cya leta ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Chilombo. Uyu mugabo kandi yongeye kumera nkaho yanditse amateka mabi gutsindirwa mu bice bigera kuri 4 icyarimwe, dore ko ibi bice bya Rubaya nakubwiye yari yagerageje kubishyiramwo intwaro zikomeye cyane, ibimodoka bya BM24 Combat ndetse n'ibindi bifaru bikomeye cyane bikoreshwa ku rugamba. Ibi byose byari byamaze kugenda bigezwa ku mirongo y'imbere ku rugamba, nyamara byinshi bisa naho byahatikiriye ndetse byahatwikiwe nk'uko amakuru ari kugenda abisobanura. Ubu tuvugana rero ingabo z'Abarundi zo ntabwo zagaragaye muri ibi bice kuko inyinshi zongeye kwimukira muri Kivu y'Amajyepfo. Ubu tuvugana rero amakuru aturuka muri ibi bice bya Masisi ndetse na hafi ya Rubaya biravugwa neza ko Tshisekedi ndetse n'ingabo
b'ingabo ze bamaze kuharekura ku gitutu gikomeye cyane cya M23, dore ko bumvaga neza ko bagiye kongera imbaraga mu bice bya Kivu y'Amajyepfo kugira ngo bigarurire Poezero, Minembwe, Mikenke ndetse n'ibindi bice. Nyamara ntago byaboroheye kugeza kuri ubu ngubu. Ubu tuvugana haravugwa imirwano ikomeye cyane hagati ya MLDP twirwaneho, izi ngabo nyine z'abanyamurenge ndetse na M23 iri kubasapotinga kugira ngo bakomeze kugenda bagira akabaraga. Bongeye kuhagiza ingabo z'abarundi neza, bisa nkaho ingabo z'abarundi zongeye gukubitwa hafi guhezwa umwuka. Ni imirwano yabereye mu ishyamba rya Mikenke neza mu birometero 4 gusa wenda kugera Poezero. Biravugwa neza ko kurasana gukomeye cyane kwabaye hagati y'ingabo z'abarundi ndetse n'igisirikare cya twirwaneho byatumye ingabo z'abarundi zongera kugaragara zisa naho zirukanka amasigamana zihunga urugamba. Kugeza kuri ubu ngubu hakaba hakomeje kugaragara ikimeze nkaho ari agacu k'ingabo za leta y'u Burundi kongeye kwigumura mu rugamba. Abasirikare b'ingabo za leta ya Kongo ntabwo bongeye kugaragara ku mirongo y'imbere muri ibi bice bitewe nuko benshi bemeza neza ko ubu tuvugana uretse icyorezo cya Ebola gikomeje kuvuza ubuhuha muri izi ngabo n'ubwoba bwamaze kubataha. Benshi bakomeje kugenda basa n'abyirembya ndetse kugira ngo baze kubona ikibari gituma batagaragara ku rugamba, ariko bisa nkaho bitoroshye. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo basa naho bamaze kugenda bagira ubwoba ndetse abarundi bari kururwana uwumwe uwa peke akaba abahungu bakomeje kugenda basa naho nabo ariyo mpamvu biri kubagora. Ni mu gihe kandi bice bitandukanye biri guturikamwe ibibombe biremereye cyane. M23 yo ntabwo yicaye iri guca impande zose hirya no hino, irashaka guca akazi zingabo. Iki gihe cy'izuba kenshi benshi bemeza neza ko M23 ubundi itagiye ikunda kuba ifite imirwano myinshi cyane, ahubwo ibice yarabifashe iri gucunga umutekano mbere yuko iyi sami itangira. Benshi bemeza neza ko M23 iza kuba yaramaze gushyiraho standard ndetse n'ibimeze nkaho ari borders cyangwa se imipaka, aho yamaze kugenda ifata kugira ngo igisirikare cya leta ya Kongo gikomeze kugenda cyahagirira mu bindi bice. Wakisanga gute dore ko ingabo za leta arizo ziri guhinduka ingabo z'inyeshyamba, maze M23 yafatwaga nk'inyeshyamba ikaba ikomeje kwigarurira bimwe mu bice by'ingenzi nk'uko bigenda bigaragara ku rugamba. Ko igitero cy'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyari igitero gikoranye imbaraga z'umurengera zisa naho ari kirimbuzi, imbaraga kandi bisa naho zari zifashishijwe n'ibikoresho bikomeye cyane. Imbunda ziremereye cyane za BM24 Combat zongeye gukoreshwa n'igisirikare cya leta ya Kongo, ariko ibi ntabwo byigeze bitanga umusaruro kuko M23 kibona imbaraga iki gisirikare cya leta ya Kongo kizanye mu bice nka Rubaya ahabarizwa amabuye y'agaciro ndetse n'ibindi by'agaciro bikomeye cyane. Igisirikare cya leta ya Kongo kiri gushaka kwisubiza kugeza kuri ubu ngubu. Benshi bagaragaje neza ko ari agahinda gakomeye cyane kuri Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Facibeto, uyu mugabo utetse igihugu cya Kongo ukomeje kugenda ari koroza, ndetse benshi bemeza neza ko ubu ngubu asa n'uwicariye intebe ishyushye arimo araririra mu myotsi nyuma y'uko M23 ikoresheje drone ya kamikaze gatwika ibi bitwaro ndetse n'ibi bikoresho ku buryo buteye isoni, ndetse benshi bibaza uko byakozwe. Hagaragaye ikimeze nkaho ari agahinda muri izi ngabo za leta ya Kongo. Mu by'ukuri igisirikare cya leta ya Kongo cyari cyakoresheje imbaraga z'umurengera, ariko M23 iza kubona neza ko kubahagarika bishobora kuza kugorana cyangwa ikaba yahatakariza bamwe mu basirikare bayo bakomeye. Iza gufata umwanzuro wo gukoresha iyi drone nanone kuri iyi nshuro, aho iyi drone ya kamikazi yaje kuba yarasa kuri ibi bikoresho bitangira kuba umuyonga. Izi ngabo za leta ya Kongo nta kindi zagombaga gukora kuko uyu muhanda werekeza Rubaya hafi n'ibirombe wari wababanye nkaho ari urugendo rutarabaho. Igisirikare cya M23 cyese gitangira kurasana nabo, ibyaje gutuma basubira inyuma. Ibitwaro birashya birakongoka, aho benshi bemeza neza ko kugeza na n'ubu Tshisekedi ibi atari kubyumvisha, nyuma yuko aba yamaze kugenda yemerera amahanga ibi birombe ndetse n'ibindi. Bisa nkaho yumvaga neza ko ashobora kubyisubiza nyuma yuko akoresheje imbaraga z'umurengera, ariko General Sultani Makenga yatanze itegeko abahungu baza kuzibira ibi bitero ku buryo bukomeye cyane. Ubu tuvugana n'agahinda gakomeye cyane ku gisirikare cya leta ya Kongo. Nanone kandi hakomeje kugaragara ibitero bikomeye cyane bigeragezwa gukorwa mu buryo butandukanye. Abasirikare b'ingabo za leta ya Kongo by'umwihariko